by'umwihariko twagendanye iminsi yose urabizi ariko mbajije ikibazo kiza ati tekinomaketi iminsi yose tugendanye muri turu di rwanda iminsi umunani yose ese ni iki kidasanzwe mu by'ukuri nanjye nk'umwana w'umuryango aka kanya mfashe umwanya uhagije wo gushimira ikidasanzwe cyabaye uyu munsi nyakubahwa perezida wa repubulika paul kagame intore zirusha intambwe yadusuye uyu munsi wabonye ko yahembye n'umukinnyi wa mbere byadukoze ku mutima nka tecno maketi timu kandi iki nk'abandi bose bikorera bitabiriye turu di rwanda byadushimishije kandi mfashe uyu mwanya nanjye mu izina ry'abo dukorana mu izina rya tecno maketi sitafu andi manajazi kumwizeza ko tumuri inyuma no mu bihe nk'ibi byo kuzamuka hakomeye turi inyuma y'umuyobozi wacu mukuru w'intore yacu nkuru kandi ikindi cya kabiri tugomeje kuzamura ibikorwa made in rwanda nta gihugu kizatunyuzamo ijisho tujye gukomeza gufata hasi no hejuru ku buryo tuza ibintu byacu byose bigakorerwa hano kandi tekinomaketi ku isonga muri printing hagira umunyarwanda wongera gufata ibitabo wongera gufata imyambaro gufata uniform n'ibindi bikoresho byamamaza ngo abitware hirya y'igihugu kandi turi hano turakora ibishoboka dushyirayo ibiciro byiza turakora ibishoboka machine agezweho kugira ngo abanyarwanda bose baba babe kavadi mu kintu cya printing consuma bos a adivatayizingi konsumabuzi twiteguye kubaha serivisi za purintingi mujye mutugana aho bigoye utwandikire niburi kure wiyambaze sosho media zacu dufite ikoranabuhanga ryiza ushobora kujya kuri webusayiti yacu www doti tekinomaketi rwanda doti komu dukorana n'igihe murabizi kandi namwe turabashimira itangazamakuru ryiza ryizewe igihe kiradufasha naho ngaho wahaca ukabona serivisi zacu turabashimiye rero uburyo twabanyemo muri iki gihe cyose nk'abanyarwanda bose muri rusange turabashimiye turabashimiye imana umugisha kandi ni mwe bwo dukesha ibi byose mu by'ukuri mu by'amakuru n'ubwo ubona twaje hano ntujye ugira ngo ni imbaraga zacu izi ni imbaraga zitandukanye z'abanyarwanda baduha amafaranga yabo ngo tubakorere tukagwiza ubushobozi bigatuma tuza izi ni imbaraga z'imiyoborere myiza itureberera umutekano igashyigikira abikorera ikaturebera ejo heza ikaturwanira ishyaka ikatucungira umutekano ikaduha uburyo bwose na puratifomu zo gukoreramo nziza ntabwo nabura kubashimira ndabashimira cyane sinakomeza nsubiramo byinshi ariko igihugu cyacu aho tugana aho tugana ndahabatuye hararenze turaterera n'ubwo ibihugu by'amahanga byabona tumeze nk'aho turi amagare ariko twebwe aho turazamuka ni iki kirango ni iryo somo riri mu igare kandi nkatwe tekinomaketi twizeye ko mu myaka izaza tuzaba empirimeri ya mbere n'uwo tuntu uri ini rwanda batoruso ina hori wadi E, ibyo bagiye badusaba e, nakubwiye uh, aho bagiye bavuga ati mufite service nziza mufite karite nziza atariko ibiciro hari bi, ubwo e, bisa nkaho ari compare nze n'abandi icyizere cya mbere nabahaye tugiye gukomeza gukora aho bishoboka kugira ngo ibiciro byacu nibura nyuma Rwanda guhera kuwa mbere ibiciro byacu tugenda gutangira kubimanura gake gake ariko kandi turongera karite naho bishobotse umukiriya ajya twivugishiriza dufite telefone y'akazi kontakite kuri soshoal mediya yacu umuntu azibona atwandikire atubwire icyo yifuza tumuhe igiciro cyiza tunamusobanurire tumuhe ibijyanye n'ibyo ashaka ariko kandi bifite garanti ndagira ngo na na abanyarwanda badukurikiye nujya ujya kureba n'ibiciro ujye ureba se ngo ibi bintu bikorwa bikora mu gihe kingana icye bizama serivisi igihe kingana iki. kuko warushaho guha ikintu cyangwa cyangwa kizakora umunsi umwe ariko waba dufite ibintu twakoze bya ferwasi bya turu di rwanda cyangwa bya kuje banki bimaze imyaka itatu bikora batongera gutanga andi mafaranga ibyo bintu nabyo bashobora kuba bishyuye arenzeho makeya kuko iyo abandi bishyura ariko babikoresheje inshuro nyinshi turababwira rero tugiye inama abandi babikekeranyagaho babangamiye n'ibyo biciro tugiye gukora ibishoboka ku buryo dukotana tukabaha ibiciro byiza nkanakarite nziza mwishimiye